Abyutse ahamagara Emile, ahamagara inshuro eshatu, ahamagara avuga: "Emile, Emile, Emile, ni we Emile?" Vuga. Yego. Njyewe Emile. Ni we Emile? Uyu mukobwa arankunda cyane. Aragukunda pe. Cyane ku rwego utabyumva. Byo kuba yabyutse ahamagara Emile byo nta kibazo, ahubwo ko yisengera agasinzira. Ni ukuvuga ngo neza neza winjiye yari amaze kuvuga Emile inshuro eshatu, winjiye neza ari kubisuhuza, nanjye ni bire nari nagize ikibazo, umutima urimo uratera neza cyane. Numva ikigaragara ko biragaragara ko rwose ko ari bukire pe. I'm so sorry kuko twakwitwayeho nabi, twaguteye ubwoba, tubabarire. Nari mfite impungenge z'umugore wanjye, ariko nubwo ibyo byose byabaye, muganga, ndagira ngo untege amatwi n'abaganga bandi mukorana bawe ukoresha, sibyo? Iryo banga urimire no mu nda, ntibazige. Ndakeka warabinyemereye, wanyujije ko batazigera bamenya ibijyanye n'uyu murwayi. Vuga amakuru nshaka kukumenyesha neza ni uko amakuru ajyanye nawe yose ndayafite. Uherutse gukora mariage? Yaciye ibyumweru 2. Ni ukuvuga ngo igihe gitoya amaze, nzi buri kimwe kikwerekeye, sibyo? Ndakumenyesha ko ibi bintu nubijyana muri polisi, sibyo? Si ukunda nawe umugore wawe? Nanjye nkunda umugore wanjye. Ibi bintu nubijyana muri polisi, umugore wawe nzamurasa. Icyo usabwa ni iki? Ugomba gukipinga ibanga mpaka umurwayi wanjye akize. Gusa nanjye nkwizeza ikintu: nakira nzaguhindurira. Bakunzi b'inzira y'umusaraba, bashuje aho mwerereye hose, mwamaze kubona ko ibintu bikomeje kuba byagira biryoshye cyane. Mwamaze kubona ko Mama Kanyana yamaze kugaruka muri ino filime Inzira y'umusaraba. Niba nawe koko wishimiye yuko Mama Kanyana yamaze kugaruka, ndagira ngo ujye muri comment ugire ijambo rimwe ubwira Mama Kanyana, kuko ndabizi ko ari benshi mwishimiye Mama Kanyana, kandi ndabizi ko ari benshi mwarimo mukumbuye cyane, ndetse mwese mwari mutegereje kugira ngo muzongere kumubona, kugira ngo mwongere kubona ko yongeye kugaruka muri ino filime. Nimba koko wamwishimiye koko by'ukuri, atari ukuturyarya cyangwa kutubeshya, ndagira ngo ujye muri comment ugire ijambo rimwe umubwira koko nimba wamwishimiye koko by'ukuri, kuko ndabizi yuko ari benshi mwe mumukumbuye kandi ari benshi mwe mumutegereje cyane, mwifuza yuko yagaruka cyane, ko navuga ko Mama Kanyana azi igihe ndetse agiye no kuba yatangira gukora udushya, ndetse agiye no kuba yatungura Rugemwa. Ese noneho biraza kuba byagenda bite? Kuko twamaze kubona kwa ngo bita Isimbi nawe ibintu bitoroshye, kuko twamaze kubona ko Isimbi ibintu bitameze neza, ndetse Isimbi atangiye kugiramo ubwoba. Ngira ngo mwumvishe ko uno mwicanyi yavuze ati, yabwiye Rugemwa ati: "Ngiye nsigaye ncuruza impinja, nsigaye ncuruza abana b'impinja." Ese noneho bigiye kugenda gute, ko tubonye yuko ageze ahantu Isimbi ari? Noneho bigiye kuba byagenda bite? Kandi murabizi ko na Isimbi nawe afite umwana mutoya w'uruhinja. Ese noneho byaba bigiye kugenda gute? Ndabizi ko ari benshi mufite amatsiko, ndetse ari benshi mufite ubwoba bw'ibizaba bikurikiraho, dore ko navuye ko n'umugabo w'umwicanyi ushobora kuba yakwiba umwana wa Isimbi. Ese noneho bizagenda bite, ko twamaze kubona ko ahangaha bita Anita agiye ko Anita yamaze kuba yakanguka, kandi Anita yatangiye kuva muri koma? Ese noneho bigiye kuba byagenda gute, ko ahangaha bita Anita akangutse avuga ati: "Emile, Emile"? Bigiye kuba byagenda bite? Njye mugiye kubana Nyidatiki Blaise, ngiye kubabwira ibigiye kuba byakurikira byose, kandi ngiye kuba namara amatsiko bigiye kuba byagenda, ngiye kuba namara amatsiko, ndetse ngiye no kubabwira agashya kabashije kuba ka muri ino filime Inzira y'umusaraba. Niba ugeze ahangaha bwa mbere, nyaboneka ndagusaba gukanda subscribe kugira ngo tujye kandi dukomeze kugenda dusobanukirwa neza ino filime Inzira y'umusaraba. Twikomeje, mwamajije kubona yuko ahangaha Mama Kanyana yamajije kuba yagaruka. Ese noneho bigiye kuba byagenda bite, kangaha ibintu bigiye kuba byajya noneho kangaho bita Rugemwa nawe ubwo ubwoba bumwishe, ndetse Rugemwa bimucanze, ndetse Rugemwa abuze icyo yakora cyane, ko twamaze no kubona ko mama Iribageza nawe ari ahangaha kwa Rugemwa. Ese noneho bigiye kuba byagenda bite, ko Mama Kanyana agiye kuba yahura na mama Iribageza? Iribagiza, cyane ko navuga ko mama Kanyana azegeye, ndetse mama Kanyana agiye gutangira kwibera inshuti na mama Iribagiza, ku buryo mama Kanyana azatabara mama Iribagiza. Ngira ngo murabizi ko mama Kanyana yatabaye na Iribagiza, ndetse mama Kanyana yabaye hafi Iribagiza mu gihe Iribagiza yari amerewe nabi ahangaha kwa Rugingo. Ngira ngo ubonye ko mama Kanyana yagendaga avugira Iribagiza, ndetse mama Kanyana ari we wagendaga urinda ibintu byinshi Iribagiza. Ese noneho bigiye kuba byagira bite kanga mama Kanyana agiye gutangira kumenyana na mama Iribagiza, cyane ko mama Iribagiza kuba yari ari hano kwa Rugemwe, mwabonaga ko mama Iribagiza yari afite irungu, ndetse nta muntu n'umwe bari kugana, cyane yuko Rugemwe ndetse na Fabien ndetse na Nyantambara bose ari abanzi ba mama Iribagiza. Urumva ko rero mama Iribagiza agiye kubona umuntu bagiye kujya baganira, ndetse bakanagana, bagatera urwenya, bagaseka. Urumva ko noneho hari ibintu byiza cyane, ndetse mama Kanyana agiye gutangira kujya arinda mama Iribagiza. Ese noneho bigiye kuba bijyanye bite kangaha tubonye ko Rugemwe agize ubwoba, ndetse Rugemwe yari yanze ko mama Kanyana yinjira? Mubonye ko ahangaho bita Rugemwa nawe afite ubwoba, ndetse Rugemwe agize ubwoba by'uko mama Kanyana agarutse, cyane yuko mama Kanyana mumuzi neza ukuntu mama Kanyana afunga umutwe, ndetse mama Kanyana atajya atinya Rugemwa. Ese noneho bigiye kugenda gute ko umuriro ugiye kwaka ahangaha kwa Rugemwa, noneho ko ibintu bigiye kuba byahindura? So noneho ko navuga ko ino filime yacu igiye kuba yagira ishyushye cyane, ndetse kuri benshi mufite amatsiko, ndetse no kuri benshi muri kubaza ukuntu bizagenda, mugiye kubona yuko ibintu bigiye kuba byajya, ndetse nababwiye ati hagiye kuba tangira kugaragaramo udushya twinshi muri ino filime Inzira y'Umusaraba, dore ko mugiye no kubona yuko ahangaho bita Anita nawe agiye kuba yakanguka, ndetse na Emile nawe agiye kuba yakira, cyane ko mwamajije no kumva yuko ahangaho bita Anita atangiye gukanguka, ndetse Anita akangutse avuga ati: "Emile, Emile." Ese noneho bigiye kugenda gute kanga navuga ko bita arabwiye muganga ati: "Ni njyewe witwa Emile, ndetse n'umukobwa arankunda cyane ku buryo ankunda ku rwego rwo hejuru." Ese noneho bigiye kuba byagenda bite kanga navuga ko Anita agiye gukanguka, ndetse Anita agiye gukanguka abaza Emile ahantu ari? Ese noneho arari bwaze kuba yabeshya iki? Arari bwaze kuba yakora iki, cyane ko muzi ko Anita adakunda Ari, ndetse Anita atifuza no kuba yabana na Ari? Ese noneho bigiye kuba byagenda gute kanga ibintu bigiye kuryoha, kino filime yacu igiye kuba yagira iryoshye cyane, ndetse kuri benshi mufite amatsiko, ndetse no kuri benshi muhora mwibaza ukuntu bigiye kuba byagenda, mugiye kubona yuko ahangaha umuriro ugiye kwaka, ndetse mugiye kubona yuko ahangaha ibintu bigiye kuba byajya ku muntu, ndetse navuge ko ahangaha bita Emile nawe agiye gukira, agashaka uburyo ahura na Anita. Ese bazongera guhura? Bazongera gukundana? Byinshi ufite amatsiko, ndetse n'ibindi byose uri kwibaza, ndetse n'ibindi byose ukomeje kugenda wibaza kuri ino filime Inzira y'Umusaraba, dore ko ari benshi mufite amatsiko, ndetse ari benshi mukomeje kwibaza niba koko Emile azakanguka, ndetse benshi mukomeje kwibaza niba koko Emile azakira. Gusa mugiye kubona yuko noneho ahangaha Emile agiye gukira, ndetse agiye gukira ashaka kuba yajya kwihurira kuri Are. Ese noneho arazabigenza gute? Arazahungire? Noneho kangaha navuga ko Are bamuze, ndetse Are ibyo yigize byose bigiye kuba byarangira, ndetse sinavuga ko ahangaha ibintu bigiye kuba byageraho biryoshye cyane kuri benshi mufite amatsiko, ndetse no kuri benshi mukomeje kugenda mwibaza ukuntu bizagenda. Mugiye kubona yuko noneho ahangaha ibintu bigiye kuryoha, noneho mugiye kubona ko ino filime yacu ahantu igiye kugera ari imiguruko gusa. Ese noneho bigiye kuba byagera ko twamaze no kubona ko bita Isimbi nayo ibintu bitameze neza, ndetse Isimbi ashobora kuba ari mu byago bikomeye cyane, cyane ko mwamaze kubona ko uno mwicanyi ngo ni Shitani yaje akavuga ati, yabwiye Rugemwe ati: "Njyewe nsigaye nifite business yo kuba nacuruza impinja cyangwa yo gucuruza abana batoya cyane." Ese bigiye kugenda gute ko tubonye ko ahangaha bita Isimbi nawe amubonye akamureba nabi cyane, ndetse Isimbi bimuteye ubwoba, ndetse Isimbi agize ubwoba bwo kongera kubona yuko uno mugabo atamwishimiye? Ese noneho bigiye kugenda gute ko twumvishe ko acuruza impinja? Ese umwana wa Isimbi murumva atari mu byago? Rero ndagira ngo nawe niba koko witeguye kuba wasengera Isimbi, ku buryo Isimbi umwana w'Imana izamurinda, cyane ko muzi neza ko Isimbi akunda umwana we, ndetse Isimbi aramutse abuze umwana we ashobora no kuba yakwiyahura, cyane ko navuga ko kino kigabo, kino cyicanyi, gishobora kuba cyakwiba umwana wa Isimbi, ubundi kikajya kumugurisha. Njye nkumvisha ko gicuruza abana b'impinja kandi kinabagurisha. Urumva ko noneho ahangaha umwana wa Isimbi ashobora kuba ari mu byago bikomeye cyane. Ese noneho biraza kuba byagenda bite? Isimbi biraza kuba byagenda gute? Isimbi nabasha kuba yabura umwana we? Urumva ko noneho ahangaha ibintu bikomeje kuba byagura, ndetse no filime yacu ikomeje kuba yatungurana cyane, dore ko ari benshi mukomeje kugenda mugira amatsiko, ndetse ari benshi irangiye mufite amatsiko menshi y'ukuntu bigiye kuba byagenda. Gusa mugiye kubona yuko noneho ahangaha ibintu bigiye kugaragaramo ari ibintu bidasanzwe, ndetse abantu mufite imitima yoroshye ndagira mbabwire ati mujye muyireba mwitonze, kuko mugiye kubona ko ngo bita Isimbi agiye kugira agahinda gakomeye cyane, ndetse Isimbi agiye kuba yabura umwana we. Ese noneho biraza kuba byagera gute Isimbi nabura umwana we? Kandi mwese murabizi ko Isimbi akunda umwana we cyane, ku buryo Isimbi yanavuye iwabo ari kugira ngo arinde umwana we. Agusanga navuga ko uno mwicanyi ngo ni Shitani agiye gushaka uko yiba umwana w'Isimbi, ubundi ajye kuba yamugurisha. Ese biraza kuba byagenda bite? Nawe amatsiko ni menshi, kandi nawe uri kubaza ukuntu bigiye kuba byagenda. Gusa ugiye kubona yuko agace kagiye kuza noneho kagiye kuza ari umunotsi, kagiye kuza ari rurangiza. Ese noneho biraza kuba byagenda bite ko twabonye ko ngo bita mama Iribagiza nawe yabwiye Cyusa ati: "Kuba warateye umwana wanjye inda, ntuzigere umusiga kandi ntuzigere umbabariza umwana, kuko noneho kumbabarije umwana nawe uzaba ugiye mu banzi banjye, uzaba ubaye umwe mu banzi banjye." Ese noneho bizagenda gute ko twamaze kubona ko twamaze kubona ko bita Cyusa nawe? Atagikunda Iribagiza, biraza kuba byagenda bite? Ndabizi ko nawe aricyo kintu wibaza, ndetse wibaza ukuntu biraza kuba byarangira. Ndetse ari benshi mukomeje kwibaza muvuga ati: "Ese ino filime bizagenda gute? Ino filime izarangira ryari?" Gusa mugiye kuba mwabona ko ino filime igiye kuba yagera ku musozo, kandi mugiye kubona yuko yango bitana Are nawe agiye kuba yajyanwa muri gereza, ubundi aganirwa ibyaha byose yakoze. Ese noneho biraza kuba byagenda bite? Ko navuga ko yango bita Rugenga, nubwo akomeje gupanga kuba yakwica mama Iribagiza, byose biraza kurangira bidakunze, ndetse ibyo Rugenga byose ari gupanga, ndetse Rugenga ibyo ari gupanga kuba yagira nayo mama Iribagiza, navuga ko anga mama Kanyana agiye kuba yatungurana cyane, ndetse mama Kanyana agiye gutungura Rugenga cyane, yuko navuga ko mama Kanyana kuba janga ari nkaho ari Imana imuzanye, ndetse mama Kanyana agiye kuba yakora udushya, ndetse mama Kanyana agiye kujya arinda mama Iribagiza cyane, yuko mama Kanyana azi inkuru ya Iribagiza, ndetse azi inkuru ya Iribagiza, ndetse na mama Iribagiza agiye guhita amenya inkuru ye, ndetse agahita atangira kujya ku ruhande rwa mama Iribagiza. Ese noneho Rugemwe imipango yo kuba yakwica mama Iribagiza izabasha kuba yakunda? Ngira ngumvishe kanga bita Rugemwe yabwiye uriya mwicanyi ati: "Niba utabasha kuba wakora akazi, niba utabasha kuba wankora akazi k'ibyo ndi kugusaba, unshakire undi muntu uzabasha kuba wakora nk'ibyo nari ndi gusaba," kugira ngo ashake agire ukuntu ankurira umuntu mu nzira cyane, ko anga bita Rugemwa afite ubwoba bwo kuba yajya mu rukiko kubera ibyaha yakoze, ndetse mama Iribagiza ashobora kuba yamushinja, ndetse mama Iribagiza ashobora kuba yavuga ibyo Rugemwa byose yakoze, ndetse akavuga n'ukuntu Rugemwa yishe umugabo we, bikarangira Rugemwa ajyanywe muri gereza, ubundi agahanirwa ibyaha byose yakoze. Rero bityo Rugemwa ari gushaka uburyo yakwicamo mama Iribagiza, kugira ngo mama Iribagiza atazajya mu rukiko, ubundi akamushinja. Ese bizagenda gute Iribagiza amenye yuko Rugemwa ashaka kuba yakwica mama we? Noneho byagenda gute? Kanga navuga ko umuriro uzahita waka, uko navuga kanga bita Rugemwa nawe ibyo ari kwitina byose, ndetse n'ibyo ari kwigera byose, biraza kurangira n'ubundi agiye hasi, ndetse biraza kurangira ahangaha Rugemwa nta kintu na kimwe kimukunde cyane, yuko muzi ko ahangaha bita ahangaha muzi ko mama Iribagiza afite umuhungu w'umupolisi. Ngira ngo muzi ko Rurangirwa nawe ashaka kuba yashyira Rugemwa hasi, kandi Rurangirwa nawe ko ari gukora uko ashoboye kugira ngo azabashe kuba yashyira Rugemwa hasi, ndetse azakora uko ashoboye kugira ngo Rugemwa azabashe kuba yajya muri gereza. Nyamubeshe ko mama Iribagiza yamubwiye ati: "Ndashaka uzakora uko ushoboye, ubundi Rugemwa ahanirwe ibyaha byose yakoze, ndetse Rugemwa akatigwe urumukwiye." Ese noneho bizangire gute? Rugemwa najya mu rukiko azabasha kuba yatsinda? Nawe amatsiko ni menshi, kandi akomeje kwibaza ukuntu bigiye kuba byagenda. Gusa ugiye kubona yuko ahangaha umuriro ugiye kwaka, kandi ugiye kubona ko ahangaha ibintu bigiye kuba byajya, kandi ugiye kubona ko ibyo mwari mumaze igihe kirekire mutegereje, kandi ibyo mwari mumaze igihe kirekire mwifuza, mugiye gutangira kubona muri ino filime Inzira y'Umusaraba cyane, nk'uko mwamaze kubona ko ngo bita Emile nawe ibintu bitameze neza, ndetse Emile yatangiye kuba yakugwamo isasu n'abashumba. Ese biraza kuba byagera gute ku bano bashumba batangiye kugenda bakuramo isasu ryagiye muri Emile? Ese Emile ari bwaze kuba yakire? Emile biri bwaze kuba byagenda bite? Kanga muri kubona ko ibintu bitoroshye, kandi muri kubona ko Emile ari muri condition mbi. Ese noneho bizagenda gute? Emile azabasha kuba yakira? Ese Emile nakira bizagenda gute? Kazahita ajya kuyora, ndetse Emile agiye kuba yatungurana cyane, ndetse uwo bita ari nawe bigiye kuba byamucanga, agiye kubona ko Emile atapfuye, kandi mubizi neza yuko ngo bita Are azi yuko yishe Emile, ndetse yabwiye Rugemwa ndetse na Fabiola ati: "Emile naramwishe, ubu ngubu Emile ntago akiriho." Gusa agiye gutungurwa no kubona Emile ntacyo yabona, ndetse agiye gutungurwa no kubona Emile aje kuba yakwihorera. Ese noneho arazakora iki? Ariko bigiye kuba byamucanga. Ndabizi ko ari byo benshi mwifuza, ndetse benshi mushaka kugira mubone Are nawe polisi imukurikirana, ndetse mu benshi mushaka kugira mubone Are ajyanwa muri gereza. Gusa mugiye gutangira kubona, ndetse mugiye kubona yuko ahangaha ibyo benshi mwe mwifuza, ndetse ibyo benshi mumaze igihe kirekire mushaka kugira mubone, ndetse ibyo benshi mumaze igihe kirekire muvuga ati bizajyaho ryari, ndetse bizageraho ryari, aha dore ko ari benshi mwifuza kubona Rugemwa ari muri gereza, ndetse ari benshi mwifuza kubona Nyantabura ndetse na Fabiola bakatigwa uru bakwiye. Gusa nibyo mugiye gutangira kubona muri ino filime agace kagiye kuza. Navuga ko noneho ahangaha ibintu bigiye kuba byajya mbere ko nkomeza rero, ndagira ngo nawe umanze Umugabo bakaka w'inshuti yawe magara wizeraga cyane usanze aryamana n'umugore wawe, wabyitwaramo ute? Reka ijoro riba wariraye. Kamanzi yahaye karibu Sikoti mu rugo rwe atazi ko yinjije ikirura. Kubera rero kubura umwanya kwa Kamanzi, biza kurangira Sikoti Hano akoze wirirwa ibara. Wirirwa wibaranza, wigira uko Ese ushaka. amaherezo azaba ayahe? Wabyukiye bundi mbese kugira ngo ugeze amasaha utarateka? Sikoti na Kamanzi ndetse n'umugore we. Yeah. Umugabo nubaha, dukorana buri munsi, ibihe byose. Ibyabo bizarangira gute? Kurikira filime Icyuho cy'Urukundo, wirebere uko bizagenda. Icyo ntashidikanyaho ni uko uzayikunda. Filime Icyuho cy'Urukundo uzayisanga kuri YouTube channel yitwa Empire Screen. Izasohoka kuwa kane w'iki cyumweru. Ibuka gukora subscribe kugira ngo uzabashe kuyibona mu ba mbere. Yes, ndagira ngo nawe urabibonye yuko ari filime nziza cyane, kandi ndagira ngo nawe urabibonye aho ubasha kuba wayikura. Rero unyarukiraho nawe ubashe kuba wakanda subscribe kugira ngo agace ka mbere kasohotse uzabashe kuba wakabona, kandi uzabashe kuba wakomeza kuryoherwa n'ino filime, dore ko ari filime nziza cyane, ndetse ari filime igiye gutangira guca ibintu hano hirya. Dore nimba warakunze ino filime Inzira y'Umusaraba, ukaba warakunze ni filime Intare y'Ingore, ndagira ngo n'iyi nayo ntizagucike. Mwamajije kubona ko ahangaha naho ibintu bikomeje kuba byagurana cyane muri ino filime Inzira y'Umusaraba. Ese noneho bizagenda gute, ko twamajije kubona ko ahangaha bita Kamarade nawe akomeje guhigahiga Emile, ndetse Kamarade akomeje kugenda abaza abayisi n'abagenzi, babaza ati: "Uyu muntu ntawe mwaba mwarabonye?" Gusa mwabonye ko bose bari kumuhakana, bamubwira ko batigeze bamubona. Ese noneho Kamarade azabasha kuba yabona Emile, ko twabonye ko Emile atameze neza, ndetse ko twabonye ko Emile ahangaha abashumba batangiye kugenda bamukuramo isasu, ndetse muri kubona yuko ahangaha bita Emile nawe atangiye kugenda agaragaza yuko akiri muzima, dore ko benshi mwe muzi ko Emile yapfa, ndetse benshi mwe muzi ko Emile yamajije kuba yapfa. Gusa mwamajije kubona yuko ari muzima. Ese noneho bizangira gute Emile nakira? Kwangana navuga ko Emile agiye kuba yakora gake, navuga ko ahangaha bita Emile nta bintu by'ibikirotse Emile azabaga nta kinyenge. Murabizi ko Emile yaramaze igihe kirekire atuje, ndetse na Kamarade bamaze igihe kirekire batuje, batajya gusagarara rugemwa cyangwa ngo bagire ibintu bijandikamo. Gusa mugiye kubona ko ahangaha bita Kamarade ndetse na Emile bagiye kubona ko kudakubita imbwa ari ukorera imisega. Bagiye guhita bereka ko are nta bintu by'imikino, kandi bagiye kwereka ko are ko batanamugwanyije atari uko abarusha imbaraga, ahubwo ari uko bari baramwihoreye. Ese noneho bigiye kugera gute kanga? Navuga ko na Anita nawe nakanguka agiye gukanguka ashaka Emile, kandi Anita agiye gukanguka afite umujinya ndetse n'uburakari, ndetse agiye gukanguka ari kureba are n'abazi ko are yishe Emile. Ese bizagenda gute? Ese Anita azamenya ko Emile ari muzima? Ese namenya ko Emile ari muzima bizagenda bite? Nawe amatsiko ni menshi, kandi nawe uri kubaza ukuntu bizagenda. Gusa ugiye kubona yuko agace kagiye kuza no kagiye kuza ari umwoto. Gusa nagiye mubwiye ko finale n'ubundi bizarangira ngaho bita Emile ndetse na Kamarade, ndetse Emile ndetse na Anita bongeye kuba bahura. Twikomeje, ngamajije kubona yuko aha ngaha naho ibintu bitoroshye, ndetse ngamajije kubona ko aha ngaho bita Cyusa nawe akomeje kugenda hatwa ibibazo. Ese noneho bizagenda gute kanga bita mama Iribagiza abwiye Cyusa ati: "Nuramuka ubabaje umwana wanjye, uzabona njye na wanyawe, kandi uzaba ugiye mu banzi banjye"? Ese bizagenda bitanga ko mama Iribagiza mubonaga ko yarakaye cyane, ndetse mama Iribagiza nta bintu by'imikino? Ese bizagenda gute kanga twamajije kubona ko are atewe n'umuganga ubwo akamubwira ati: "Nuramuka uvuze ibyabaye, ndetse nuramuka uvuze yuko hari umuntu waje ahangaha yararashwe, nzahita mwica"? Kandi namajije no kumenya amakuru menshi ku muryango. Wahise amubaza ati: "Ese ntabwo ugiye gukora mariage?" Yahise amubwira ati: "Narayikoze ejo bundi." Ese noneho bigiye kugenda gute kango bita are amubwiye ati: "Nuramuka ugize icyo uvuga, nzagenda nice umugore wawe"? Ese bizagenda gute? Uno muganga azabasha kuba yavuga ukuri? Nawe amatsiko ni menshi, kandi nawe uri kubaza ukuntu bigiye kuba byagenda. Babwira ati: "Rero ni nangaha nshoreje, ariko mbere yuko nsoza, nagira ngo manze wumve aka karirimbo Iribagiza yabashije kuba yarimba ubwo Iribagiza ari mu gahinda, ndetse ubwo Iribagiza yaratangiye kubona ko Cyusa atakimukunda." Nagira ngo ugiye kumva aka karirimbo, wumve ko ari akaririmbo keza cyane ahangaha bita Iribagiza yabashije kuba yarimba ubwo yari ari mu gahinda gakomeye cyane. Kamarade arira yonyine, agusha amarira y'imitima, ibuka Emale wamubuze, urukundo rwamubereye inkuru y'agahinda. Emale wewe, kuki wagiye abandi bakagutwaye nabi? Urukundo rwacu bararwiciye, isinzi yabaye agahinda. Agahinda. Bamuzije urukundo nyakuri, baramucyurira, baramuseka, ariko umutima ntiwareka gukunda, kuko yari akubikiye Male urukundo rw'ukuri. Kamarade aracyabaza isoko icyatumye mucika mu biganza, ariko ijwi ry'imbere rimusubiza: urukundo ntirupfa, ruguma mu mutima. Agahinda gasigaye, inkumbu irahora. Kamarade n'amarira atekereza urukundo rwabuze. Urukundo, aya, aya. Bamuzije urukundo nyakuri, baramucurira, baramuseka, ariko umutima ntiwareka gukunda, kuko yari akubikiye Male urukundo rw'ukuri. Amuzije urukundo nyakuri, baramucurira, baramuseka, ariko mu Gasigaye gasigaye inkumbu irahora, marate n'amarira, tekereza urukundo rwabuze. Agahinda gasigaye inkumbu irahora, kamarade n'amarira, atekereza urukundo rwabuze. Agahinda gasigaye inkumbu irahora, kamarade n'amarira, atekereza urukundo rwabuze. Emare wamubuze urukundo rwamubereye inkuru y'agahinda. Emare wewe, kuki wagiye abandi bakagutwaye nabi? Urukundo rwacu bararwiciye, isinzi yabaye agahinda. Agahinda bamuzije urukundo nyakuri, baramucurira, baramuseka, ariko umutima ntiwareka gukunda, kuko yari akubikiye mare urukundo rw'ukuri. Kamarade aracyabaza isoko icyatumye mucika mu biganza, ariko ijwi ry'imeri.